ngubu ubukire bwinshi nako se ubukire ku bantu bose buri kubijyanye n'ibiryo umuntu ufite ibiryo mu nzu bwo yufashe pourcentage ukayizamura bivuga ko nta biryo ufite sha ntabyo ntabyo kuko nahangandi si wacu ntabyo rero nago ibintu bimeze neza n'ukuri kw'Imana nabwo batuduhorere pe batuduhorere nago ibintu bimeze neza nuko nyine no n'abaturage kubahiriza ingamba ni ikibazo bo wenda turaza kugaruka kuri izo gahunda zijyanye na guma mu rugo nyuma riporo ishiri wawe se Josi naherutse ndi kubahuza byo byose ntago nongeye kubikurikirana kuko burya mu rukundo niyo wahuza abantu ujya ku ruhande bwo bwabo ukazagira icyo bageraho bigeze kuki abantu benshi bumuntu bafite amatsiko ariko ya twakomeje kuvugana naramusuye bura nta kibazo turaganira dukomeza kuvugana kuri WhatsApp namuhamagara buri munsi mu gitondo uko nabyukaga naramuhamagaraga satana nkubaza uri gukora iki nimugoroba urumva rukuntu ukora nk'ikintu none umuntu wenda we akabase yo nta muntu yarasaza kambwe se kuki kunda kumpamagara cyane kuki utajyuma gutuza ndabona se naguha gutuza gute kandi uzi ikibazo mfite nyine gabura buri umurwayi yishima ruko yakize indwara arwaye tukumye tuganira gutyo tumaze kuganira rero nyuma rero byarangiye ambwiye ngo ngega nuko nawe kubwiye mfite boyfriend nkuko nawe kubwiye ndabwana ari kunangira gushimiye ndanagushuje aho uri hose ubasha gukurikira ibiganiro by'urugendo TV umunsi ku munsi ndakubwira ngo urugendo rwacu rwarakomeje mu bice bitandukanye buri munsi ku bwije nuko bukiye ngomeza kugusuhuza bari mu Rwanda bari hanze y'u Rwanda mu bihugu bigiye bitandukanye mwese turabakunda cyane nitwa Samugakire Jerry ari ku buhanga bw'amajwi n'ese n'amashusho by'urugendo TV tugaza tukomeza urugendo rwacu ngomeza kubabwira mu bice bitandukanye byose birimo mukomeze kwirinda mukomeze gusenga kuko niyo ntwaro igomba kutuvana mu bihe turimo bitoroshye cyane kuri screen za kamera zanyu muri kuhabona umusore ntabwo ruga mbere mumubonye hari abantu bamuzi mu bintu bitandukanye uyu munsi twongeye kumugarura bwashize twakoze inkuru y'umusore wa wateye umukobwa ivi mu isoko rya Kimisagara byadufashe igihe kirekire mu gushaka umusore tusakumona tumuhoza n'umukobwa murabyizi ikiganiro nabakoresheje bombe bari kumwe abangaba ubwo umukobwa yanamuhaga nimero ariko ubu ngubu nyuma yaho turi kugerageza gukora follow up turebe se nyuma yuko dukoze kiriya kiganiro ibi bintu bihagaze gutyo tugiye kuganira bamwita riporo cyangwa se poro meze bite poro we urabasamu meze neza ndakomeye ariko nibazo bya covid nyine impeta ya reka namba atarimo rero nk'abantu bagusanze mu rugo ibyo byose turi muri guma mu rugo mu mujyi wa Kigali bimeze bitese muri ino minsi guma mu rugo imeze ite sha ni ibibazo gusa pe ntabwo ntajya ngo mbeshye ngo mvuge ngo ibintu bimeze neza ngo nihagarareho sha ngiye nkubwije kuri ku giti cyanjye nda n'abandi sinzi uko bimeze ngiye ku giti cyanjye ntabwo ibintu bimeze neza pe 98% ya 90 wenda tuvuge 45% ku ijana ntabwo ibintu bimeze neza ubu ngubu ubukire bwinshi nako se ubukire ku bantu bose buri kubijyanye n'ibiryo umuntu ufite ibiryo mu nzu bwo yufashe pourcentage ukayizamura bivuga ko nta biryo ufite sha ntabyo ntabyo kuko nahangandi si wacu ntabyo rero nago ibintu bimeze neza n'ukuri kw'Imana nabwo batuduhorere pe batuduhorere nago ibintu bimeze neza nuko nyine no n'abaturage kubahiriza ingamba ni ikibazo bo wenda turaza kugaruka kuri izo gahunda zijyanye na guma mu rugo nyuma riporo ishiri wawe se Josi naherutse ndi kubahuza
ibyo byose ntago nongeye kubikurikirana kuko burya mu rukundo niyo wahuza abantu ujya ku ruhande bwo bwabo ukazagira icyo bageraho bigeze kuki abantu benshi umuntu afite amatsiko ariko ya twakomeje kuvugana naramusuye nta kibazo turaganira dukomeza kuvugana kuri WhatsApp namuhamagara buri munsi mu gitondo uko nabyukaga naramuhamagaraga saa tanu nkubaza uri gukora iki nimugoroba urumva rukuntu ukora nk'ikintu noneho umuntu wenda we akabasa yo ramuntu yarasaza kambwe se kuki ukunda kumuhamagara cyane kuki utajyuma gutuza ndabona se naguha gutuza gute kandi uzi ikibazo mfite none gabo buri umurwayi yishima ruko yakize indwara arwaye tukumye tuganira gutyo tumaze kuganira rero nyuma rero byarangiye ambwiye ngo ngega nuko nabikubwiye mfite boyfriend nkuko nabikubwiye ndabwana ariko nangira abizi igitekerezo nakugejejeho ngo nago byakunda pe ngo nukora nanze kubikora mbere ya kamera ngo nabundi mfite boyfriend kanago namemukira ebana nabaye nk'umuntu wagira ngo akubiswe n'izuba urumva nabaye nk'umuntu wagira ngo akubiswe n'izuba gusa nyuma yaho narihanganye musabwa ko twakongera kubonana turabonana turaganira evana mbere bamba byaranze na n'ubu ngubu wapi yaranze sha nyine naratujije nibyo bibaho nyine mu rukundo niko bigomba kugenda none se urumva wagivinze hapo warekeyeho cyangwa uracyakomeza gushyiramo imbaraga cyangwa ugiye gutuza uzashakira handi sha naratujije none se kuri munsi none yageze nageze mu bwango rikatubonane nyuma none birangira azanye n'uwo musheri wiwe navuga se ni ibiki koko ndagiye yukunda umuntu ushobora no kugira amaranga mutima ukaba wanarira cyangwa sukifata ukundi kuntu byarabaye uzegera umuhungu uzagira umukobwa umubaze koko nageze no mbwira umuhungu se wamariye nageze no mubwira ni wamariye kuko nimeze bikaba gata kose umwana warasaze sha nyine emva naragerageje pe byaranze ubwo bunakuyeho nari yakiriye hari cyo ubona umuntu ugutpapuye cyangwa se ugutwaye umushiru kabona ugati ndamugariye kuko ndabona wenda andengeje ubushobozi andengeje icyo twita ubugare nawe wabonye ko ari ngombwa koko kandi igihe umusore adacika intege bitewe n'umuntu abona uri guteta umukobwa bari guhangana akavuga ati nzagerageza bizakunda wowe ukibabona nyine wabonye ko bishobora gukunda sha bari kumwe nabonaga bitakunda pe nabonaga bitakunda kuko nyo sinari mvuga ati ndashaka kutubonana naho bagareka duhurira ahantu urabona arahantu hari amasupermarishe aba ari nk'ahantu abafunga ariko amaresitora yakora ndavuga duhurira menye ko nambona azanye n'uwo muhungu ngira ngo ni musaza bari mu modoka umuhungu afite imodoka yaraje wewe wari wateze akamoto ndi ka kamoto nakubwira ni akamoto noneho ngo ndangije ndaza ndicara ndamutegereza araza mbona se n'uwo muhungu baricara ndabwo se uyu ni musaza wangu yandishira abantu ndabwo se kora gwetona ne uri wenyine ukabazanye sheri wawe biragenda biti kora najya ngo twiganirire umuhungu amwe ako se bro hundi bimeze biti ngo nagiye mbona ibiganiro wagiye ukora icyo ashaka kubwira nuko uyu ni sheri wanjye please bigendemo gake ndabagani rero nakunze umuntu fite umuntu bakundana abagandi wenda ntagi kamureke imana izamu wanjye umuhungu twaraganira numva n'umuntu w'umuhungu ujijurutse pe ntabwo yagize ibintu by'intambara aravuze ati biba ko ushaka gukunda umuntu ariko afite undi bakundana ni rero ngiye ngo ne dukundana niko dufitanye n'imishinga ndavuga ngo okay ntarebe n'umukomeze nge shana ese nkuraho pe nakubeshye mbona amazi no kubyikuramo ubu warabyakiriye neza ko Josi mudashobora gukunda nabo uri mu bundi buzima sha ndi mu bundi buzima ariko ninumva inkovu z'urukundo ntago zakira vuba kandi na mfite rovresi na mfite caresi byose ngo akeneye umuntu umuhoza amarira mu ntumwe mu rabya bikomere niba hari umuntu uhari umva ari tayari ndahari pe ndahari gusa uramukobwa yarambabaje niyo kuri kamera nibura nabyerura nka varambiza akoze kuri setting amugura evuga ati uposting umuntu kuri stati mu postinga kandi abibona
akavugaga none agata comment ngo wow ariko ibona kare uri gupostinga ni ikibazo byoroshye cyane cyo tubakunze urugendo TV nkuko mubizi nkuko musanzwe mubikurikirana murabizi ko yo natangiye inkuru cyangwa se yo natangiye urugendo mba ngomba kurusoza kandi tukarusoza ibintu bimeze neza cyane uyu muri kureba rero bamwita Reporo sibyo ko ari n'umuntu nyine wari wagaragaye yatereye umukobwa ivi mu ruhame bikaza kurangira tubahuje wenda kugira ngo turebe ko aricyo bizatanga ariko finali burya ibintu byose babiri mu mugambi w'Imana ubwo Imana yabonye atari we yarakwiriye ariko izana muhundi tuvuye kuri Josi ho gato wenda ubwo ntacyo nawe ndumva kuva byara nanze nta n'impamvu yo kuzamushaka ngo dukore ikiganiro ubwo nyibwirira urugendo rwawe rwo gukora rw'iterambere kwakundi bavuga gati mfite utuntu twinshi ndi gukora humura ntago uzagira ikibazo bimeze bite Bura asamu kamubwire njewe gukora pe ngende umukozi mfite n'imbaraga zo gukora bura nta kintu nakora ariko wanyereka nk'umuntu wazanye covid nge ni aramutse n'umunyiko nge najya kumushinza n'ukuri kw'Imana ko covid yangije ibintu byinshi noneho ku muntu w'urubyiruko ndagwa nk'urugero njanga ndi nagari wacu ni nahantu ndi kwa muri iminsi nyine tu njewe nari mfite urabona okay reka mvuge neza kwiyanga abantu babyumve covid bajya gufunga nyine urabona hari nk'ukuntu umari giye kinini ukora ukora noneho nasharantu nari mfite akamiliyoni kamwe n'igice urumva ntabwo nabeshya abantu bakurikira urugendo TV nari mfite miliyoni imwe n'igice none ndavuga nti nk'umusore reka niteze imbere nshaka ikintu nkora ndagenda nyine nkodesha ahantu umuryango nkodesheje ahantu umuryango ndavuga nti kuko nzi ibintu byo gutigita by'ubushirisheri ndavuga neka nshaka ukuntu nashya amakaduka k'imyenda ncuruze urumva hano nakoreraga bari kimisagara nkodesha umuryango ariko ufite igikari ukuntu none icyo gikari iyo nzu ikabigenda ikora ahantu ku kayira ndafungura ebana ndarangura imyenda nshyiramo hashize nk'iminsi nk'icyumwe urumva nanjye gucuruza none nanyi inzu disi yari yangiriye imuwe yamuganishyura ukwezi kumwe nawe n'umujene yavuze ati nkunda abajene bitinyuka maze kugashyamo ako kantu ngiye kubona mbona covid ijemo babarafunze ubwo ngiye ko ngiye mba muri kagugu urumva kuva kagugu ya kimisagara makagendo kandi byari guma mu rugo aho utuye bigenda gutyo bigenze gutyo mba ndarwaye ndarwara ako ngo ngwaye nyine nyuma yaho ndakira ndavuga ko se hashize ngo telefone naragwaye telefone yanje sinayikoresha nyine umva nane nashyizemo bakadege sina nayigeho ngo ndewe amamagaye none ubwo nyuma nkakuraho ngiye ko nambona ari umuntu wamamagara ambura noneho samu inkuru ibintu byambuye nibibaho najyageje ushoka byambwiye nti banguka kimisagara najye nsanga ryaduka neza neza barakukumbye serire barayishe niyo warishe ryari simbizi nsanga ikitwa ikintu cyose barakukumbye icyo bita gukukumba bareza iduka bareza cyo kwa zasigayemo utubaho nari naramanitse na radio nari naguzemo byose baratwara mba nsubiye ku isuka gutyo kubera iki covid ibintu byo kuguma mu rugo ukurikirana umenye abantu bashobora kuba barakwibye wenda ngo ujye mu nzego zibishinzwe kubera ko bibye ari nijoro umuntu no abamaze kwiba bongi basubizaho urugi basubizaho serire sibyo bishe sirendire barongye abasubizaho baye njye nsanga wapi ntabe nakamwe nakakano barambikamo mu nzu ne naguze kameze nka gatapi nako barazinze kuko babasho kwa barangiye no mu byiciro nago baba bitwariye umuntu umwe kuko byari byinshi urumva none ubwo ngubwo none ntaharu nabaga n'inzu nayo bari bagiye nani ngiye kuyishyura ibintu bimbana ibibazo nase niza hano kwa Meri hano ni ku mama twita Meri tumwita Meri nase mutekereza amwe ngo rero uzana ibintu byo bibereye hano uzongera uhige ongera ushake ushakisha ubu waje gucumbika hanaga ari mu rugo ntago nyindi babantu biratana ibipangu ngo nyine ngo rano nanutsegeye ntuye ngo byaciyemo hoya ntago byaciyemo tuye tuvugisha ukuri kabisa pole urumva ko bagusubije hasi n'ukuntu hari tuganira ubwashize bambwira gukuntu nyine uri kwiteza imbere ufite udushinga dutandukanye none urumva nyine aho bagusubije kandi nibihe turimo bitoroshye no kwihangana cyane ariko
no gusenga Imana izaguha ibindi bintu nibishakwa buriya nubwo bagukereje ariko nanone ntucike intege nubundi ubwo ibi bihe turimo bizaba bigiye bifite uko bigiye ku ruhande nubundi numva wakongera nyine gushaka uburyo wenda hari nabantu babagira neza bashobora kuzagufasha wenda ugacinzira ukongera ugakora wenda aramutse ari nk'umuntu yagiye ashobora kuba ari nk'umuntu akavuga ati ashaka wenda ari hanze cyangwa se ari no mu Rwanda ashaka ko ari mu ntara akavuga uti uriya mwana reka mushake tuganire wenda akavuga ati okay uzi gukora hehe wenda akavuga uti miliyoni ebyiri ngize hano njyewe ndazi guhaye nyereka wowe dore noneho nyereka ukuntu ugiye gukora noneho njyewe ujye ukora unyishyura ukore unyishyura unyishyura akavuga ati njye ngwaye igishoro ariko noneho wowe gukora unyishyura unyishyura bibaho nago njyewe ndano wenda hano ndi gusaba ariko ari uburyo ushobora gusaba ufite intego ukavuga uti njyewe kugira ngo umereze ibihumbi bitanu mbirye mbimare nonaha nibyo mbi bitanu nkwereka ukuntu wenda bishobora kubyara ibihumbi bitandatu nibyo niba ari umuntu wenda ushaka ashobora kuba ari umuntu ushaka kuvuga uti uriya muhungu bimeze bucya reka mufasha nkunga ubu samu n'ibibazo nkunga ubu ahantu nabaganira ntago nkunga ubu ndahantu nago ndi mu rugo nago navuga ko bake mfite aho mba kwa Mary nago ariko mama wanjye nyine umbyara ni ku munini twita Mary tumwita Mary kuko urumva buriya kugira ngo umuntu yemere kumwita mama nuko haba ari impamvu cyangwa se yemere kuko ati ngwino ni ibintu byawe ufite mu nzu uze ube hano none se urumva ni ibintu bibiri biri skandale byakubaheyo nyuma yuko dukoze ikiganiro hari ukubura umukobwa wari warakunze cyane akagukatira hari no kukwiba niki cyakubabaje cyane muri ibyo ngibyo byombi sha wenda umukobwa washaka undi ariko kongera gushaka iduka ni ibibazo umushobwa gushaka gushaka undi kuko ndase wanigiye imana atawe yaguteganyirije ariko indi duka ry'Imana yaguteganyirije ariko ari gupanga n'abantu banaho bapanga ibyabo icyambabaje ni uko banyibye kuko n'undi umukobwa erekana muteretaga kuko mfite icyo nkora ariko nakongeye nago natinyuka guteta umukobwa nafite icyo nkora ubundi ari umuntu ugikunda kuvuga ngo ukundi ni gute ukunda ibyiza ukennye niba ushaka icyiza giharanire ugikorere niba ushaka gutereta umukobwa mwiza kora cyane uwo mukobwa mwiza uzamubona ariko yangwa umushake mbere y'uko nta kintu urabona shakisha amafaranga numara kuyabona abo bantu bose bazizana njye mvuga umukobwa atambabaje navuze ni okay kamureke reka nkore cyane nshakishe uwo mukobwa wenda azizana ko njye nago ngo ndababa bakobwa kwa ngo shere ngo waje kansura ngo tujye mu buriri ngo tujye niwo mukobwa nyine ushaka kugira igitekerezo ushaka kuza akavuga ati njye ndifuza ko iyi business twayikora gutya ibyo biro byo kujya mu buriri wapi njimba nyine ikintu cya business n'uwa muntu nawe uzaza kanshyige cyane mu bikorwa byanjye ibyo mba nyineye ubu rero hari izihe gahunda byo byose nubwo turi muri guma mu rugo ukaba warasubiye hasi gutyo urumva wagize deception mu rukundo cyangwa se wagize uburyo wakunze umuntu ntibyagenda neza ibyo nabyo hari abo bishobora gusubiza inyuma mu bitekerezo urumva mu bitekerezo byawe hajye hahuriramo n'ibintu byinshi cyane bino kubitiramo iyi gahunda yaguma mu rugo hari izihe gahunda uri gutekereza gukora iki byo byose wavuze ati ndi hano muri uru rugo kubera ko ari uburyo nahaje nyine kuno mu mama w'umugira neza uri gutekereza ko urumva mu mutwe wawe harimo gukora iki ya mu mutwe wange ikintu kirimo numva cyo gukora nuko baramutse bafunguye bakeze nibarafungura ndumva nshaka nyine kongera gushaka ukuntu nakongera gukora kuko nago naguma mu rugo ngo nkomeze nicare ni ukwegera abantu nkareba nk'undi muntu wamfasha nkasubira mu kazi ngere biriya bintu byavuze byo gucuruza si byo nkora byonyine n'ibindi byose nabikora njye nta kazi nakora kereka ko kwica no kugambana n'ibiki nyine akazi gasobanutse umuntu akora akazi nyine akazi kari kose nagakora aka ariko kose ukundi na mbere nakoraga muri hoteli ndi umutetse nari narize ibintu bya hoteli njye akazi kose rero nagakora sibi ya byonyine ngamirijeho n'ikindi cyacyo cyose nagikora ubu ngo imbamba rwo mfite no gushaka icyo nkora imirimo ntago byoroshye cyane hari ibindi bintu byinshi tuganira wambwiye wakoze ho byanye no guhanga kuririmba n'ibindi bintu bigiye bitandukanye gukina amafilme ibyo byo urumva nta gahunda yo kongera kubikora ihari kubikorera hari ariko muri ibyo umuntu ajya muri studio ko afite ari cyari bujyane ibyo ntago wajya muri studio udafite ikintu uri bujyaneyo ntago producer wajya gukora indimi ntago wakora video nta mafaranga ufite
murumva ndamutse nongeye kubona ko nkora nagirisha ninanditse n'indirimbo nimara kwandika iyo ndirimbo bitewe cyakigonzo kikivamo nanditse indirimbo message yibihe y'ibintu umuntu w'urubyiruko acamo nyine ndi kugira inama urubyiruko iyo ndirimbo naranditse umuntu umwe nemvishije mu rapeli akimara kuyumva none naranditse nyandika mu buryo ushobora kuyikoramo R&B karimba muri hip hop ukarimba no muri R&B uburyo bubiri aho akapera gato turi go iburyo iyo ndi muranditsemo nibwo bwa mbere nayo mbikoze kuryo ushobora kwirapamo cyangwa kaneririmbamo ari umurapera umwe nayo yumvishije atabango yambwiye ijambo rimwe ariko nyine nayo kuri imbwira ntago ariko aranutse ariko nuvuga ikintu nyine umuntu akatemva ashaka kumvisha kurenza yahise ambwira ngo ngo umwana nguze kuri kinyendaro ambwiye iryo jambo ntavuze aranutse kumbi niwo kumbwira ngo ngura akazi iyo ndi ifite mesi umuntu wese yumvishije aramutse yumvishije hano yatavuga ngo iyo mirongo wanditse ntago ibaho uratera akapera gatoya rero nta kibazo ndirimba bumve yaravuga ngo yavugaga ngo niyo kubitewe n'ibibazo naciyemo nase nandika iyo ndirimbo yavugaga ngo ngumva neza nkubwire ibanga ry'ibyo utamenye ukiri muri yise ururumuri rwayo hari impamvu nyinshi zatumyuza kuri yisi si ubushake bwawe kandi ni wabihisemo hari buye fatizo ryaje n'ibisubizo urwanda rw'agasabo rukaba nka paradizo twobatse amajya mbere mu basore n'abari tukamaganira kureba umwuka w'ubugwari ubuzima nibworoshye nk'uko benshi tubibona ni urugamba rukaze urwana n'ubutabona imiso maze kuyisimamya kuyizi neza ariko igihe usigaje kimwe mu byo twayishwe cyo ni igitero cya mbere cya kabiri ngo ubukene bushire iterambere ryogere nk'uko umuntu aburasa ariko nta burase buja muvandimwe ndashaka kusobanukirwa hujya ni mwigobera iberamye yahagore wabagabo burya koko akaga kaba mwibahasha nk'uko na umenya ikiminsi hatse habaho urumuri hakabaho n'umwijima ahari ikibazo haboneka igisubizo yemwe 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 murarye muri menge tana nabo bakabyabagenzwa no kukuyobya humura wishavura shiri nimba nishavu utazakaza kuraniwe wabaza umutavu riri poro rugabiza amacumu basabe tujye inama tube nk'abaryi b'imbuto dusenyera umugozi umwe gushaka no gushobora kuko abajya inama n'Imana irabasanga Imana irabasenga wow sha man Imana ikomeze gushyigikire harya riri poro asengera hehe njewe reka mubwize ukuri imbere y'Imana ishobora byose gihe ntabwo ngira idini nsengeramo ngo ndakuvuga ngo ngoneranira ngo ahangaha ngoneranira ahangaha naje gusanga idini n'undi ntabwo idini rizajya mu ijuru ahubwo umutima wejejwe wihanganye utunganye nyeka ko ariwe uzabona ijuru ngiye nakubeshye iyo mbyutse ari ku cyumweru ngiye mbyuka mvuga ngo ngiye gusenga ariko ndarangwa natagije ngiye gusenga ariko ngo ngeze ku muhanda nkumva ahantu piano iri gukubita mpita njya aho ngaho ahantu rasenge ari mu bayisilamu n'umubarangi ariko ahandi hose ndasenga bitewe n'aho ntuye ndasenga nkajya ngasenga ngasenga ntabwo mwakwanga ngo nsengera no ngo revolution ngo women foundation ngo hehe kwa gitwaza oya nsengera mbonye umwihariko wawe atari wo mu nsengero mu kwegera imana none uwo ufata uwuhe mwanya wo gushima imana cyangwa se wo kuyisaba nk'ubu uri muri ibi bihe cyane cyane reka mubwire ngiye ikintu nkunda gusengera imana nkunda kuvuga ati imana mu amafaranga yo kwishyura inzu mu amafaranga y'ibyo kurya akenshi ibyo bintu mba numva iyo bifite mu nzu nishyuye inzu nariye mbona no ku kazi ibyo nkora biri kugenda neza mba numva nta bundi buzima nshigaje mba numva meze neza no kuri ntago nakubeshye ibyo bintu nibyo usaba imana ujye ufata nk'umunsi ukavuga ngo uyu munsi ndashaka kuba kwegera imana shana kubirambaho sinjya nigiriza mwana mara numva nagize inzara igiye kinini cyane ntabwo narakongera kwicisha inzara nago nakubeshya niba ari umuruko uri kunyumva niyumve ko mvuze nabi namaze igiye kinini mfite inzara pe none mbonye ibiryo nongere niyirize ntabwo nakubeshya samu nge nago njya niyiriza pe cyo koze nshobora nko kuvuga ni nkafata umwanya nkasenga kandi nabwo nago nasenga iminota irenze 10 ni ese 10 yageramo ibaye myinshi ya bitatu ndasenga ngo Imana ibyifuzo byanjye ako kuvuga ngo ndiyiriza ntabwo byanshobokeye ntabwo ari ubugwari niki kirimara yagukoreye cyishimwe ufite cyo kuvuga ngo byibuza uhita utekereza kuvuga ngo nshimye Imana kuko inkuri iki kintu vuba aha wenda mbere yuko haza mu ibi bibazo byose vuba aha ngaha byonyine ko ako gashopu sene nagafunze ugira ngo si Imana yako gashopu kuba byonyine nagatangiye natangiye gukora nuko bene ngango
bankozeho ariko nyeka ko ari imana iki nicyo kintu umva numvaga nagiye byarangiye none natangiye gupostinga ku masati yanjye ko kuri telefone yanjye mfite abantu barenga hafi 400 na postinze abantu nka 50 ariko mbwa ngo akugapira ngo ndagashanga ngakanaka ndashaka ndabwo neka bafungura lockdown natangiye kubona abakiriya ibintu bimeze neza n'ubuyo mbitekere ari je nicara mu nzu nkumva umutima urandiye ndicara nkumva umutima urandiye n'ukuri pole wana pole kabisa nuko ihangana kandi ndabizi ko bizagenda neza imana ikamya kariba yafunguye kandi ubwo no gukomeza muri ya minota yawe mike ukegera imana eh imana rutayeze zabikora ripo turi kugenda tugana ku musozo w'ikiganiro cyacu ubwo wenda ndaza guha abantu nimero yawe ukeneye kuba yakuvugisha nawe akaguhumuriza ko urumva ibihurimo kandi nushobora kuba afite uburyago utera mu inkunga uvuze gutorohewe Imana wo yashoboza wese akagira icyo imyuri kumbwira ngo byaciyemo none nuko bimeze nyine nuko ihangana cyane kandi imbere ni heza cyane wowe ukomeze kuri ya password yo gusenga ya minota yawe mike nuko yegera Imana ibintu bikagenda neza cyane wenda turi gusoza ari message uri butange ku bakunzi b'urugendo TV cyangwa se ku rubyiruko muri rusange bitewe n'ibintu wanyuzemo n'isomo byaguhaye ikintu reka mbabwire ikintu nabwira abantu cyambere ni kuri ku Imana ikintu kitwa covid mani umva nibambara gapfuka mu neza tuve muri ibintu dukore n'ukuri mwana igihe cyaje nago kigaruka buri umuntu wakijwe n'uvuga ngo ige nataye nkorera satani cyarambabaje nuko nabigiye bari guta tudakora ni kinini ko dufite amahirwe menshi cyane cyane nk'urubyiruko inama nabagira rero dukomeze twirinde kandi twobaye yabo umuntu mukuru mutoya umwobaye njye buri mbwe ngo ndi kigorye uyu nutse ngiye mbwe ngo nguri igicucu mutabwa ngo siko koko nsa nkacyo nkigendera nguri imbwa ngo siko koko ngo ndatana mitabwa ni hari imbwa dusa ndabizi ni hari imbwa dusa n'undi nabwa ntago wibeshye ngiye ndi imbwa ntabwo wibeshye nabwo njye ngunda kugimaka n'umuntu uri kunuka wapi nicyo kiza rero urakoze cyane kuduha umwanya wawe Josi umukobwa wakunze cyane biragaragara kwemera byonyine gupfukama mu muhanda kimisagara ejo bundi ukongera ukaza byagaragaye ko kumukunda cyane ntabwo ibyo washakaga byakunze uramubwira iki icyo namubwira okay ako nabwo nyeka ko yanyanze yanyeretse ibimenyetso mbwa ko afite boyfriend kandi ndanamubona araza turamubonana Nibari nagakino yakinnye wenda nawe wazaduhuza nawe hari n'uwo musheri we niba wenda nagakino yakinnye simbiza ariko yaraje barabinyereka neza barabinyereka icyo namubwira azahirwe bura nago yarubanje yazahirwe n'ukuri kw'Imana ntago namwifuriza ikibi kuko nange nacyo yigeza nyifuriza kandi umuntu akwifuriza ikibi nayo niyakimwifuriza ndamusabira umugisha kandi nabinyeka ko yansabira umugisha Kose cyane riporo murabyumva riporo ibintu byose byamubayeho nabibabwiye nabwe ko riporo ubwo twakoraga ikiganiro nyuma yaho yaje no kuvuga ko yaje kwibwa ubwo urumva riporo akeneye umukunzi riporo kanakenera umuntu umufasha ku buzima ntago ibintu ntago bimeze neza cyane riporo nimero yawe ni iyi ya telefone ni 0 7 8 10 8 11 8 3 Yuzo karengu munani, ijana n'umunani, ijana na cumi n'umunani, gatatu. Iri kuri WhatsApp. Dusoza bwa nyuma wa uranyemerera nzaguhuze n'umushumba umwe w'itorero. Dukora ikiganiro. Ube intama y'ubumukristo we. Nta kibazo pe. Wakemera kubatizwa. Sinda uko bambara ngase ndabatizwa njyewe. Sinda batizwe n'izina njya kurangamuntu nirimo. Ngembe kwereke sindabatizwe nabyemera kubatizwa subwo nabyangira iki inyigisho zimfashe aka azaba naza hano azansobanurire kubatizwa icyari cyo kubatizwa ko nge nago nemera ko kubatizwa ari kujya mu mazi ngo umuntu abatizwe urakoze cyane Imana igu umugisha Imana igushyigikire muri gahunda zawe kandi gukure mu bihe urimo kandi gukomeze iguhe n'imbaraga mu gusenga cyane turagushimiye cyane kwitabira ubutumire bw'urugendo TV urakoze sam urakoze cyane mukande subscribe ku rugendo TV no kuri Imana ikomeze bagurire imbago zanyu murakoze